Tushimiye Imana muri uyu mugoroba mwiza Imana iduhaye wo kongera gusangira ijambo ryayo rero Imana yakoze ibyo kuturinda turayishimiye Imana ihabwa icyubahiro cya kabiri niyegereje inshuti n'abavandimwe dukomeza kubana buri kenshi abanyetorero inshuti n'abavandimwe badukurikirana hirya no hino ku migabane itandukanye nanone namwe ndabiyegereje ngo dusangire ijambo ry'Imana muri uyu mwanya Imana iduhaye rero Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza nanone yegereje abari ku buhanga bw'ibyuma muri technique bakomeza kudusangiza ijambo ry'Imana turashima Imana yatanze ubu buryo nubwo turi muri ibi bihe turi mu mago ariko nanone Imana iduheza ubu buryo bwo kugira ngo tuzo dukomeza dusangira ijambo ry'Imana nanone tushimiye Imana gutyo dushimira n'aba DJ bakomeza kubidufashamo Imana yo mu ijuru ikomeza ibahe umugisha kandi bagure mu mpano zayo reka rero dufatikanye hamwe dusome ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho dusome mu gitabo cy'abami ba kabiri abami ba kabiri ibice ni bitandatu umurongo ni wa 15 n'uwa 16 abami ba kabiri ibice bitandatu umurongo wa 15 n'uwa 16 Bibiliya iravuze ngo maze umugaragu uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo arasohoka abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigose uwo mudugudu umugaragu abwira shebuja ati biracitse databuja turagira dute ku 16 aramusubiza ati witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta bari kumwe nabo ku 17 nuko Elisa arasenga ati Uwiteka ndakwinginze muhumura amaso arebe nuko Uwiteka humura amaso y'uwo musore arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa amen katurangirize mu baheburayo abaheburayo ibice 11 umurongo wa mbere mu gitabo cy'abaheburayo igice ni cya mbere 11 nako 11 umurongo wa mbere haravuze ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri icatumye abakera baguhamwa neza nuko bari bagufite amen rero dusangira ijambo ry'Imana muri aya magambo dusomye umutwe w'ijambo cyangwa se teme turi buganireho muri uyu mugoroba Imana iduhaye kudusangira ni ijambo rivuga ngo ibyo tutarebesha amaso y'umubiri biri mu isi y'umwuka ibyo aya maso yacu atabona bihishe mu isi y'umwuka uwo niwo mutwe w'amagambo rero turi buganiraho kuko ibyo tubona biboneshwa y'amaso ibyo tutabona nabyo harandi maso nayo asabwa kubibona rero birasaba kugomba gushaka uburyo usingira ibyo bintu biri mu isi y'umwuka bitaboneka ibyo amaso atabona birihe ibyo aya maso yacu atabona bihishehe rero muri iri jambo dusomye amaso y'umwuka abona iby'umwuka aya maso ubwenge nabwo bukabona ibyaha ku isi urugero ibyo ndeba biri imbere yanje iby'ubwenge bubashije gutuma mbona aya maso y'umubiri akabibona ariko rero
nyuma hirya yibi mbona hari indi si ihishe mu ibyo bintu ntabona kandi ibyo bintu ntabona ntabwo aya masa bibona kuko biboneshwa amaso y'umwuka muri iri jambo turaganiramo amagambo agera kuri atatu muri bimwe bidufasha kugira ngo dusingire ibyo aya masa yacu atabona kugira ngo tubashe guhabwa ibyo aya maso yacu atabona ariko tukabisingira mu bundi buryo bw'umwuka hari ibintu bigera kuri bitatu bituma tubasha gusingira cyangwa bituma tubasha kugera ku ibyo aya maso yacu atabasha kubona ariko mu maso y'umwuka bigatuma tubasha kubihabwa kubera izo mpamvu rero impamvu ya mbere ituma tubasha gusingira ibyo bintu cyangwa se kubihabwa no kubigeramo no kubibamwo ni ibintu bitatu tuvuze icya mbere ni ugusenga icya kabiri ni ukwizera Imana icya gatatu ni ukuba mu ijambo ry'Imana cyangwa se gukorera mu ijambo ry'Imana ibyo bintu uko ari bitatu bituma tubasha kubona ibindi bintu aya maso yacu y'umubiri atabona kuko aya maso atwereka ibingibi bigaragara ariko amaso y'umwuka akatuma dubasha guhishurirwa tukabasha gusingira ibindi tukabasha kurenza amaso bino tubona nubwo rimwe na rimwe tugenda ducika intege muri uru rugendo tugenda duhura n'intambara bigatuma ducika intege tukabona kuko hari bimwe tutabasha kugeraho ariko ndakubwira ngo nshuti yanje muvandimwe udukurikirana wumvira ijambo birasaba ko harandi maso y'umwuka atuma tubasha gusingira ibyo tutabonesha ya maso nubwo tugenda duhura n'ibiduca intege tuvuze ko muri ibyo bintu bitatu harimo gusenga harimo kwizera Imana harimo kuba mu ijambo ry'Imana cyangwa se gukorera mu ijambo ry'Imana Imana idufashe ubundi mu buzima ntabwo amaguru yawe ntiyakujana aho ibitekerezo byawe cyangwa se aho indoto niyerekwa ryawe bitaragera buriya amaguru yacu atujana hantu twamaze iyerekwa ryacu ryamaze kutugeza cyangwa vizio yacu yamaze kutugeza buriya kenshi urabona kiyinzu turimo ntabwo yapfuye kubaho mbere yuko ibaho nuko ari ikintu cyabanje kuba mu iyerekwa ry'umuntu runaka akabanza agakora igishushanyo mbonera yarangiza gukora igishushanyo mbonera kubera ko cyamaze kuba muri we mu gitekerezo cye akacerekwa akagipanga akagishira muri vizio yarangiza akakige nuko kizaba noneho nubwo aya masa takibona ariko mwiyerekwa mu yandi maso cyari cyamaze kubaho mu bitekerezo bye noneho bigatuma ashobora kugira igishushanyo mbonera akavuga ngo dore tuzubaka inzu bitewe n'iki gishushanyo mbonera nubwo rerema yanzi tagaragarira ya maso ariko mu buryo bwiyerekwa biba byamaze kuba muri we yanzi bamaze kubakwa abayamaze kwikata ibyumba abayamaze kwiheza salo donc uburyo izubakwa iba yamaze kubaho niyo mpamvu rero amaguru yacu atujana aho iyerekwa ryacu ryamaze kugera haleluya Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kubera ko Imana ibwira Abanyisiraheli bakura muri Kanani mu gihugu cya Egiputi bajana muri Kanani yari mishaka impamvu yarimo ibahatira cyane kugira ngo babashe kumva yari mibabwira kugira ngo babanze bumve Kanani ibanze ibe mu bitekerezo byabo ibanze ibe mwiyerekwa ryabo babanze bayituremo babanze bayibemo Kanani be muri bo haleluya nabo bayibemo nyuma bazayigeremo ari cyo kizabahesha
kugira ngo babashe kwigeramo bayikandagize mu birenge byabo ari uko mu bitekerezo byabo yamaze kubamo ari uko mu myumvire yabo yamaze kubamo ari ukwiyerekwa ryabo no guhishurirwa bamaze kuyihabwa neza haleluya iyo rero wamaze guhabwa icyo kintu ugahabwa amaso y'umwuka ukabasha kwerekwa icyo kintu ugenda uhura n'imbogamizi ugenda uhura n'ingorane ugenda uhura n'intambara ziguca intege tuzu cika intege kubera ko deja iyerekwa ryawe ryamaze kurema ikintu mu isi y'umwuka kikabaho hanyuma rero amaguru ubwenge n'ubundi buhanga ukabikoresha ziriya strategi zose ukoresha ari ama procedure yose ukoresha kugira ngo ubashe kugera kuri cya kintu ugishire muri isi iturimwo kibashe kugaragarira amaso y'abantu nuko deja kiba cyamaze kuba mu isi y'ibitekerezo cyangwa se mu isi y'umwuka rero bimwe bidufasha mu gusingira cyangwa se mu kuba bimwe bidufasha mu kubona ibyo aya maso yacu atabona kuko twavuze ngo umutwe w'ijambo tuganire ko ibyo tutabonesha aya maso y'umubiri bihishe mu isi y'umwuka rero bisaba ko tubishaka kandi muri uko kubishaka il y a des principes il y a des méthodes à suivre donc hariho inshingano hariho ibisabwa kugira ngo ibyo bintu biri mu isi y'umwuka bihishe mu isi y'umwuka tubashe kubisingira rero bimwe bidufasha kubigeraho nuko dusenga icya kabiri nuko twizera Imana icya gatatu nuko ibyo muri uko gusenga tugasengera mu ijambo ry'Imana muri uko kwizera nanone tukizerera mu ijambo ry'Imana tugakorera mu ijambo ry'Imana tugahabwa gusingira ibyo bintu tuvuze mu isi y'umwuka muri aya magambo dusomye hano gusenga usomye mu gitabo cya Samweli igice cya mbere umurongo wa karindwi Ana yabayeho ubuzima abana na mukeba we Penina yahoraga amubabaza cyane yahoraga mukina kumubyimba kubera ko Imana yari yarazibye ngo inda ibyara ya Ana nta mwana yagiraga Ana ngo agi igihe kirekire aba mu rusengero asenga Imana yinginga Imana abwira Imana ngo numpa umwana w'umuhungu nanje nzamugutambira ubuzima bwe buzaba ubuzima bwo kugukorera noneho narimo gusengera mu ijambo Ana isengesho Ana yasenze akora mu mbone y'ijisho ry'Imana asenga isengesho akora ku mutima w'Imana kuko muri icyo gihe Eli niwe wari umutambyi amaze gusaza abana be ngo bakora ibizira batangira ngo kujabura cyari kizira ibitambo icya kabiri ngo bakora ibyangwa basambana n'abantu baje gutamba none ngo abantu bazinukwa kuza guterana abantu barazinukwa kuza kongera kandi gutamba ibitambo ngo bituma abantu binubira donc umurimo w'Imana ugira ubukene habamwe ubukehwa bihurirana Imana ifite ubukene bwo gushaka umuntu uwo hagarara agasiba icyuho Imana yari ifite ubukene bw'umugabo utegerezwa kandi gusubira guhagarara ku gicaniro ushobora kandi guhagarara ayi haleluya haleluya ndanezerewe cyane gukora ku mutima w'Imana Ana asenga abwira Imana ngo numpa umwana w'umuhungu wa mana we uwo mwana ntabwo azigera nkorera namara gucya kenge nzohita mufata mujane mu rusengero ubuzima bwe bwose buzoba ubwo kugukorera Ana ngo vuga iryo jambo haleluya haleluya abakoze ku mutima w'Imana ahurirana nuko
Imana yari ifite ubukene kubera ibyaha bya bene Eli bari barakoze mu rusengero imbere y'ibitambo ngo bituma abantu bazinukwa inzu y'Imana. Imana ngo ifite ubukene, ifite crise muri iki gihe. Abavuga butumwa ni benshi, abasenzi ni benshi, abaririmbyi ni benshi, ariko ugiye kureba mu by'ukuri turi mu gihe cya crise cyo kubona abigishwa ba Yesu Kristo. Imana ntabwo igivugana n'abakristo, Imana ntigivugana n'aba, Imana ivugana n'abigishwa, kuko umwigishwa nuwemera gukorera mu mabwiriza y'umwarimu we. Haleluya. Twese turasenga, twese turaririmba, twese turabwiriza. Yesu yaravuze muri Matayo ngo si wale wamuitao Bwana Bwana watakao ingia katika ufalme, bali wafanyao mapenzi ya Mungu. Si bari bavuga ngo mwami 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 bazinjira mu bwami bw'Imana, nkeretse abakora ivyo Data ashaka. Haleluya. Gukora ubushake bw'Imana, kugendera mu bushake bw'Imana. Hano Ana asengera mu mugambi w'Imana, asengera mu bushake bw'Imana, akora ku mutima w'Imana, asanga Imana yarishonje umuntu, asanga Imana yarifite inyota yo kubona umuntu, asanga Imana yarifite ubukene bwo kubona umuntu uhagarara neza mu murimo w'Imana, agakora ubushake bw'Imana, akagendera mu murongo w'Imana. Noneho Imana bituma yumva isengesho rya Ana. Haleluya. Wumve ko twavuze ko ibyo tutarebesha aya maso y'umubiri biri mu isi y'umwuka. Ana yari yaramaze guhishurirwa neza ko nubwo aya maso y'umubiri, nubwo uyu mubiri utabona umwana, ariko amaso y'umwuka yari yamaze kwizera, yari yamaze kurema umwana w'umuhungu muri we, amenya ko Imana ishoboye byose kandi Imana ifite imbaraga zo gusubiza isengesho. Nuko Imana imuheza umwana w'umuhungu, imuheza Samweli. Samweli ahagarara mu murimo w'Imana, akora ibijanye n'ubushake bw'Imana. Haleluya. Rero gusenga gutuma dukingurirwa ijuru, gutuma duhabwa andi maso, ibyo aya maso yacu y'umubiri atabona, amaso y'umwuka akabibona kubera gusenga. Haleluya. Umuntu wa kabiri, twasomye ijambo ry'Imana hano mu bami ba kabiri. Elisa ari kumwe n'umugaragu we Gehazi, ngo bamaze kugera ku rugamba mu gitondo ngo Gehazi abyutse. Ijambo ry'Imana uko ritubwira ngo abyutse mu museke, aba nkuwizereza yizereje ngo asanga ingabo n'amafarashi n'amagare ngo byakumuriro bibagose. Nuko ngo asubira mu nzu abwira shebuja Elisa, aramubwira ngo databuja, dore turapfuye turarimbutse kubera ko twagoswe n'ingabo, dusigaye turi hagati. Atukuzo milele wa majeshi. Mani habwe icyubahiro we. Uruwo kwizegwa, uruwo kwizegwa, buri munsi buri saha. Uruwo kwizegwa, uruwo kwizegwa, uruwo kwizegwa, buri munsi buri saha. Uruwo kwizegwa. Asifiwe Mokozi. Imana yacu ihora ari yo kwizerwa. Elisa umugaragu w'Imana, kuko yari afite ayandi maso y'umwuka atarayo, yari afite andi maso atareba ibingibi by'urucantege. Gehazi yari afite amaso y'umubiri yo kubona iby'amaso n'ubwenge bibona by'urucantege, ariko Elisa umugaragu w'Imana ubuzima bwe yari yarabushoye mu masengesho, yiberaga mu bihe byo gusenga Imana. Haleluya. Ubuzima bw'imbaraga ze yari yarazishoye mu masengesho, kuko Yeremiya yaravuze ngo ntabaza ndagutabara kweri kibikomeye bihishwe utabasha kumenya. Haleluya. Iyo dusenga Imana tuba turimo tuganira n'Imana. Iyo dusenga Imana izidukuriraho igicu, ibyo aya maso yacu atabona, tukabasha kuzamuka mu yindi si y'umwuka, tukabasha guhishurirwa ibintu. Haleluya. Elisa ngo arasohoka abwira Gehazi ngo tuza.
tuza geha tuza tuza wicike intege jambo rizari nezeza cyane ngo afata umwanya muto cyane ntiyigeze asenga cyane abwira imana aravuga ngo ndakwinginze mana iza yumva gusenga ndagusabye ngo uhumure geha z'amaso umuheza yandi maso kugira ngo abashe kubona abo turi kumwe abaribo aya maso yacu azabo nibyo kuduca intege aya maso yacu areba ibintu areba negative ariko maso y'umwuka azabona positive azabona ku bintu byose bishoboka ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka imbere y'uwizera Imana birashoboka Imana ihabwa icyubahiro nuko ngo amaze gusenga marayika ngo araza akora kuri ku maso ya Gehazi ngo arahumuka urumva ko hari wandi maso y'umwuka ivyo ya maso yacu atabona bihishe mu isi y'umwuka nuko rero ngo abasha guhumuka abona ngo ingabo zibagose kandi ngo izo ngabo yabonye nayo mafarashi yabonye n'amagare yabonye ngo yabonye ngo vya kumuriro abona ngo abayicayeho ku mafarashi ngo abone n'amafarashi yakumuriro n'amagare yakumuriro haleluya ngo bituma akomera bituma hagarara bituma ashira ubwoba ngo abwira Elisa aramubwira ngo nukuri ndabimenye neza haleluya iyo dusenga bavandimwe rero ndababwira ngo fata ibihe byo gusenga fata ibihe wiherere usenge yo fata umwanya wiherere maze usenge sukamaganya y'umutima imbere y'Imana yawe ibwire byose kumurongo ibikugoye Imana iragukunda ntabwiza guhana haleluya ibzubona nubona imbere yawe inzira zirakinzwe nubona imbere yawe imiryango irakinze nubona imbere yawe igicukira buditse fata umwanya usenge amasengesho n'intwaro izibomora imiryango amasengesho n'intwaro ya kirimbuzi izimena ibihome aho bidashoboka aho inzira itari inzira ikagaragara kubera ko twasenze Imana maombi yafungua mbingu ima amasengesho nfuti muvandimwe nubona utakaje ibihe byo gusenga nubona umwanya wo gusenga muri we urashize inyota yo gusenga irashize ndagusaba ngo fata ibihe byo kwiherera ushake mu maso hima Bibiliya iravuga ngo nkunda bankunda abashakana umwete bazambona rero bimwe mu bituma duhabwa andi maso yo kubasha kubona ibihishe mu mwuka tukabasha kubisingira nuko dusenga Imana haleluya niba ukundi mugabo wasenze Imana Pahoro Petero na Yohana ngo bageze ku rusengero rwitwa rwiza ngo hari hari kimuga cyari kimenyereye ngo gusaba abantu binjira mu rusengero gitunzwe ni feza zo gusaba nuko Petero na Yohana bahageze ngo mu gihe cyane mugoroba cyo gusenga niko Bibiliya yambwiye ngo hari igihe cyo gusenga mu masaha yo gusenga ngo bageze ku irembo y'urusengero basangaho cyaka imuga ngo kirabatumbira cyane haleluya ngo kuko cyabonye ko ari abantu badasanzwe kandi abantu bagaciro cyama gitekereza ngo ivyo ari byo bose aba bantu ndabakuramo umusaruro aba bantu hari ico bamba ngo kirabatumbira cyane giteze ko hari ikintu bagiha haleluya uriya umuntu atanga ico afite Petero ngo aramubwira ngo uturebe haleluya uturebe udutumbire ifeza ni zahabu ntabyo dufite haleluya uko bibiliya yarambwiye ngo cyari kimuga cyari cyituriye aho ngaho ariko mu maso y'umwuka twavuze iyo ubaye mu bihe byo gusenga iyo wizeye Imana iyo ukorera mu ijambo ry'Imana iyo ukorera mu bushake bw'Imana iyo ugendera mu murongo w'Imana uhabwa yandi maso Petero we ntiyakibonanye ubukene bw'ifaranga yakibonanye ubukene bw'amaguru kandi mu isi y'umwuka twavuze ahitarema amaguru y'ikimuga haleluya Imana ihabwa icyubahiro vuga ngo amen nawe udukurikiranye Petero mu magambo twavuze mu maso y'umwuka iwe deja hita hishurirwa abona iki kimuga kigize igihe kinini kibabaye kandi ntabwo gikenye ifaranga ubukene nyabwo yahise abona yabonye ubukene bw'amaguru
kandi ahita abona ko buri mwisi y'umu amaguru ye ni wahishe imana ihabwe icyubahiro iyo ufite amaso y'umwuka ubona ibiruta cyane iby'abantu batekereza ubona ubukene iby'abantu bibwira ko bikomeye ubona ko byoroshe kubera kuri muri indi si y'umwuka kubera ko hari indi dimension ugezemo hari indi level uhagazemo hari urundi rwego urimo haleluya Petero aranezeza cyane Iwesu arenza amaso ubukene bw'ifaranga arenza amaso imyaka gize yica yasabiriza deja muri we ngo ahitare mamaguru mu isi y'umwuka ahita abona ni nkuko yabonye amaguru amanitse ahantu haleluya aravuga ngo se aya maguru no kugira ngo nyahuye umuntu kubera ko yari yibereye mu buzima bwo gusenga no gusabana n'Imana Imana ihabwe icyubahiro ndanezerewe amubwira ijambo tukuzo milele Bwana wa majeshi we. Gusenga za gukomeza nasanze harimo kunesha kumukristo mu rugendo rwiwe. Sinzatinya fituko gusenga mwamisozi mwe muri kimbere y'Uwiteka fitububasha gutegeka no guhindura Imigambi umwanzi satani Imigambi umwanzi satani Haleluya Imana ihabwe icyubahiro Petero ahita amubwira ngo dutumbire Ifeza ni zahabu ntabwo dufite ariko icyo dufite mu izina rya Yesu w'i Nazareti haguruka ugende Umva igitangaza ahitare mamaguru muri yasi y'umwuka ahita abona amaguru ikimuga kirahaguruka gitangira kugenda bavandimwe ndagushishikariza kugira ngo uwitoze ibihe byo gusenga imana kuko iyo usenga imana imana iguhishurira ibyo aya maso yacu atabona aha abantu babona ko bicitse wewe uri mu yindi si mwuka ukabona kuko ari amahoro imana ihabwe icyubahiro icya kabiri n'ukwizera imana kwasomye ijambo ry'Imana ngo kwizera n'ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba donc n'ukugira certitude n'ukugira icyizere kwibyo uvuga kwibyo usaba nubwo bitagaragara muraya bitagaragarira amaso y'umubiri ariko mu isi y'umwuka deja ukaba wamaze kubirema ukaba warangije kubiha amaguru ukaba warangije kubiha umwuka ukaba warangije kubiha amaboko ukaba warangije kubiha amaso donc kwizera n'ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya donc ni avoir certitude n'ukugira icyizere neza kwibusaba ibyo uvuga byamaze kuba utareba ku mbogamizi utareba kuri kote negative ukahagarara gusa muri position y'Imana haleluya Ibrahimu Imana imuhamagara ngo nave muri uri y'abakarudayo nasiga umuryango wabo nasige se na nyina nahagurukaje mu gihugu yahagurutse atazi yaje mu byukuri ariko kubera kubaha Imana kubera kumvira Imana kuko Imana ariyo yari imubwiye kuko Imana yari yizeye Imana adashidikanya yizeye ko icyo Imana ivuze igikurikirana kugeza igisohoye haleluya Abrahamu arahaguruka nicyo cyatumye yagiye ahura n'intambara zikomeye ariko ntiyigeze acika intege yahagaze mu kwizera kuko yarazi neza ko icyo Imana yagambiriye no kugisohoza izagisohoza muri bimwe bituma ibyo amaso yacu atareba muri bimwe bituma dusingira ibyo amaso yacu atabasha kubona nuko tubaho ubuzima bwo kwizera Imana nuko tubaho ubuzima bwo kwiringira Imana tutareba gusa kubiduca intege tudahagarara gusa kuri biriya bituma ducika intege
dutegerezwa kurwana, dutegerezwa guhagarara mu ijambo ry'Imana. Ese ikingiki nsaba, ikingiki mvuga, ijambo ry'Imana rikivuga hiki? Imana ihabwe icyubahiro. Icya gatatu twavuze tugana ku musozo nu kuba mu ijambo ry'Imana. Cyangwa se gukorera mu ijambo ry'Imana. Usomye mu butumwa bwiza bwa Yohani 14 no kuri 7 biravuga ngo nimuguma muri je amagambo yanje akaguma muri mwe musaba ico mushaka cyose muzagihabwa. Rero gusaba biza ku mwanya wa gatatu. Bibiliya yavuze ngo mbere nuko tubanza kuba muri Yesu Kristo nimuguma muri je. Iyo ni intambwe ya mbere. Iya kabiri, ijambo ry'Imana naryo rikaza rikaba muri twe. Nyuma tubone gusaba ibyo dushaka tuzabihabwa. Kuba muri Yesu Kristo nukwemera wewe ugaseda, ugatakaza intebe yawe yo muri wewe ukayivaho, nyuma ugaheza Yesu akaba ari we wicara kuri ya ntebe, akaba ari ukuyobora mu buzima bwose. Icya kabiri, kuba mu ijambo ry'Imana naryo rikaba muri wewe nukwemera wewe gupfa, nukwemera ko wewe utabaho, nyuma ugasigara uyoborwa n'ijambo ry'Imana. Ibyo ukora byose ukabikorera mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Usomye mu gitabo cy'ingoma, usomye mu gitabo cy'ingoma ya mbere ibice bine umurongo wa 10 ya Besi yasenze Imana. Abesi n'izina risigura ngo ni agahinda. Ni gahinda, ni umubabaro, ni umuvumo, ni umuntu wari wibereyeho mu buzima busa n'ubufunganye. Yarabaye ahantu hasa n'ahafundanye, nyina yamubyaye mu gahinda. Amaze kumenya, kuko Pawulo yaravuze ngo maze kumenya uwo ndiwe. Haleluya. Maze kumenya uwo ndiwe byatumye ntakaza ibyangiriraga akamaro, byatumye nseda ndeka ibyangirira umumaro, bituma mpagarara muco naremewe kubaco kugira ngo mbashe gusohoza umurimo nahamagariwe gukora. Aravuga ngo nkiri umwana muto ngo nakoraga nk'iby'abana bato, nagendaga nk'abana bato, ariko maze kumenya ukuri nahise kompindukira, nahise komfata indi direction, nakoze icyo abongereza baza bita ngo ni turning, nuguhindukira, nugufata indi direction. Haleluya. Iyo umuntu amaze kumenya icyo yahamagariwe, iyo umuntu amaze kumenya uwo ari we muri Kristo Yesu, iyo umuntu amaze kumenya ko ibyo yamaso atareba, hirya y'amaso hariho ibindi dutegerezwa kugabana nk'umugabane wacu. Noneho Yabesi kubera ko nyina yari yaramubyaye mu gahinda, ni ku izina rye risigura ngo afate umwanya wo gusenga. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Twavuze ngo ibyo tutabona n'aya maso biri mu isi y'umwuka, kandi kugira ngo tubihabwe nuko hari principe twuzuza, nuko hari inshingano tugenderamo, nuko hari amategeko twubahiriza. Abesi nawe amaze kumenya ngo afate umwanya wo gusenga muri ibyo twavuze, ibituma ibiduhesha kugira ngo tubashe gusingira biriya biri mu isi y'umwuka tutabona kandi twarabigenewe. None Abesi ngo afate umwanya asenga amasengesho asaba ibintu bine asaba Imana. Icya mbere yasenze Imana abwira Imana ngo Mana ndagusaba kugira ngo ubane nanje. Kubana nanje Mana ni ukuvuga ko uraba mu ruhande rwanje, numara kuba mu ruhande rwanje abandwanya uzabarwanya. Haleluya. Donke ahagarara muri rya jambo rivuga ngo uramenye nti wirwanirire kuko urugamba atari urwawe. Yabesa kurura ibintu, noneho yinginga Imana abwira Imana ngo umva ndagusaba kugira ngo ubane nanje. Imana ihimbazwe. Icya kabiri asenga isengesho aravuga ngo Mana ndagusaba kugira ngo umpe umugisha.
kubera ko mama yamzaranya gahinda bituma nyita ya besi bisigura gahinda bituma mba hantu wafunganye bituma ntagera ku mugabane wanje bituma ntagera ku mugisha wanje bituma hagenda haba blocage runaka zituma ntabasha ku ezita bituma ntabasha kuba mu mugabane wanje ndahabwa umurage wanje none umva mana ndagusabye ngo umbe umugisha kuko umugisha we deja yari yamaze guhabwa amaso y'umwuka amenya ko umugisha we uri mu isi y'umwuka ari uhaye ureretera bituma yinjira afata ibihe byo gusenga yinginga Imana ngo ndagusaba ngo umbe umugisha wanje mu yandi magambo iyo dusenga tuba turimo turwana gusenga n'intwari ikomeye cyane n'intwari zimena ibihome n'intwari zikubita imigambi yose y'umubisha Satani ikamena magufuri ikakuzanira ikakugeza ku mugisha wawe. Haleluya. Icya gatatu asenga Imana abwira Imana ngo ndagusaba ngo unyagurire imbago. Kubera ko yari ahantu wafunganye yakoraga ku kintu cyose ntikigende. Kubera ko umugisha we wari bloke kubera impamvu runaka. Kubera ko yari ahantu hari yarabaye mu buzima buri limite bugiye bugaruka imbogamizi runaka. Ariko abwira Imana ngumva ndagusaba kugira ngo unagurire imbago wagura ikibanza canje wa mana we. Haleluya. Bavandimwe amasengesho atuma dutera intambwe atuzamura tukabasha kugera ku rundi rwego Imana yaturemeye kugeraho. Abantu bafite isho bagezeho ni abantu bafashe ibihe byo gusenga. Usenga Imana nubona Satana kunyaza ibihe byo gusenga nubona Satana kwibza ibihe byo guhererana n'Imana uzobuhomza ikintu gikomeye kuko amasengesho niyo azatuma tubasha guhabwa andi maso atwereka ibyo iyi si itabona amaso atabasha kubona. Ya icya kane ya besi yasenze yaravuze ngo Mana ndagusaba ngo undinde ibyago bimbe kure. Imana ihabwe icyubahiro. Nshuti muvandimwe udukurikiranye, ndakurarikira gusenga Imana, ndakurarikira kugira ubuzima burangwa no gusenga. Ubuzima bwawe ubeho ubuzima bwo gusenga Imana. Niyo turi mubi ukora imirimo yawe isanzwe, ariko umuririmbyi yaravuze ngo nipe saha moja nawe Yesu. Nubona mubyukuri ubuzima bwawe ubayeho udagisenga Imana uzobunyazwa ikintu gikomeye, uzobutakaje ikintu gikomeye. Muri bimwe bituma tutagera ku byo tutabasha, muri bimwe bituma dusingira umugisha wacu, muri bimwe bituma twicara ahata akwiri. Nuko Imana, nuko dusenga Imana, Imana igatamurura igicu, Imana igakingura imiryango. Kuko amasengesho ni bombe rikomeye riruta amabombe riza rimena inzugi zananiranye. Haleluya. Rigatuma tubasha kugera ku bintu bikomeye tugasengera mu ijambo ry'Imana. Rero nshuti yanje muvandimwe, Yehoshafati yasengeye mu ijambo ry'Imana. Usomye mu gitabo cy'Ingoma ya kabiri ibice 20 umurongo wa 6 ugeza ku 19. Yehoshafati ngo atewe n'abanzi ngo aje imbere y'Imana abwira Imana ngo ariko Mana si wewe wavuze ngo nituramuka dutewe n'abanzi tuzakwambaza uzadutabara. Icya kabiri ngo abwira Imana ngo wa Mana we si wewe Mana ituye mu ijuru aharengeye. Imana ati ni jewe. Icya gatatu wa Mana we si wewe uza wimika abami ukimura abandi. Yego. Tiwavuze ngo nimba turamuka dutewe n'abanzi ariko ngo tukaza mu nzu yitiriwe izina ryawe tugashaka mu maso hawe tukiha n'ibyaha byacu maze ngo tugaca bugufi ngo tusenze nawe ngo uzatwumva udukirize igihugu ngo udukize n'abanzi Imana ngo narabivuze. None ureke kwigirisha wa Mana we. Reba abanzi bacu batugose, reba uru rwandiko umwami yanditse nguru ngo aruzana imbere y'Imana. Haleluya. Ngo afata urwandiko araruzana ku gatuti imbere y'Imana abwira Imana ngo tiwigirishe tuse n'umuntu utabona tuse. Yeremiya yaravuze ngo Mana urebe ibyago dufite ntumere nk'umushyitsi uraye ijoro rimwe utazi ibikenewe utazi amakuba yacu utazi ibyo dukeneye. Yehoshafati afata umwanya wo gusenga.
icampa ngo winginga imana ikugarurire bya bihe byo gusenga icampa ngo usubire winginga imana iguheze bihe byo gusenga rero ngo afata urwandiko rujane imbere y'imana mu rusengero abwira imana ngo duru urwandiko rwamaze kwandikwa none wa mana we tiwigirishe ndabizi kuri imana izayumva ndabizi kuri imana izibona ndabizi kuri imana izikora none ga mana dutabare udukize imana ngo yitute umugaragu wayo iramubwira ngo genda Yesaya genda umubwire ngo areke gutinya ntacika intege urugamba surwiwe ngo yihagararire gusa abagabo basenze imana barahagaze mukuri no mu mwuka rero nari nkubwiye muvandimwe turangiza ibyo utabonesha yamaso biri mwisi y'umwuka kandi kugira ngo tubihabwe nuko dusenga nuko twizera imana nuko dukorera mu ijambo ry'imana Imana igufashe Imana ikagarura ibihe byo gusenga Imana igufashe ikongerere kwizera Imana igufashe ukorere mu ijambo ry'Imana reka dusenge Imana Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kuri uyu mugoroba mwiza uduhaye ijambo ryawe Mana rije ritubwira ngo twizere kandi ijambo ryawe ritubwira ngo dusenge ibihe byose kandi dukorere mu ijambo ryawe reka mwami Yesu abo satani yamaze kwibihe byo gusenga abamaze gucika intege kubwo kwizera kubwo intambara runaka bagiye bahura nazo mana ndasaba ngo ubongerere kwizera ndasaba ngo uturemere ibihe byo kongera gusabana nawe uturemere ibihe byo gusenga kandi ureke dukorere mu ijambo ryawe mana abadukurikiranye abafite ibibazo bitandukanye mana turasaba kugira ngo wewe mbaraga zacu ugire icyo ukora muri ibi bihe mana uganire n'imitima yacitse intege uganire n'imitima subiye inyuma urakoze kukura imana izayumva urakoze kukura imana izikora ibikomeye cyane utwinjize mu isi y'umwuka tubashe guhabwa biriya byose amaso yacu atabona kugira ngo uhumure amaso y'umwuka tubashe kumenya neza tubashe gusingira umugabane watugeneye mana urakoze kubana natwe urakoze kudufasha ijambo ryawe rikomeze kudufasha kandi ritugirire neza none nibihe bidashira mu izina ryawe Yesu Kristo amen mana ibafashe bavandimwe Mani bagire neza mwakoze kubana natwe dukomeze dusangira ijambo ry'Imana usangiza abandi unakora subscribe utarayikora kugira ngo tuzo dukomeza tubane Mani guhumugisha kandi Mani tugirire neza amen